Abantu bari bafungiye muri za kasho zitandukanye batangiye gufungurwa nk'uko byari bimaze iminsi bitangajwe. Nk'uko itangazo ryasohowe n'inzego zifite mu nshingano zabivugaga, nuko bitewe n'ikibazo cy'ubucucike bugaragara muri za kasho kandi umubare ugakomeza kwiyongera bitewe n'uko inkiko zidakora, ubushinjacyaha bukuru bwari bwasabye ko hagomba kuzuzwa ibisabwa ngo hakurikizwe ibi bikurikira. Kategori ya mbere ni abantu bagombaga gukomeza gufungwa kugeza igihe inkiko zizafatira umwanzuro. Kuba uwo muntu akurikiranyweho icyaha kibangamiye cyane imibereho y'igihugu, urugero ni nk'ubwicanyi, ruswa n'ibyaha bifitanye isano nayo, gusambanya umwana, gucuruza ibiyobyabwenge, icuruzwa ry'abantu, isubiracyaha n'ibindi. Aba bakaba batemerewe gufungurwa, gusa ariko hari abandi bagomba kurekurwa bamaze gucibwa ihazabu nta rubanza, kimwe n'abagomba kurekurwa bagakurikiranwa badafunzwe. Aba nabo ari nabo barekuwe barafungiye muri za kasho hirya no hino, hari kuba yatanga ingwate kandi ntibigire ingaruka ku mikurikirane y'icyaha ndetse no ku muryango nyarwanda. Kuba ari icyaha ashobora kumvikana n'abo yahemukiye akaba yakwishyura ibyo yangije, cyangwa se bakumvikana uburyo bwo kwishyura. Kuba ari amakimbirane yo mu miryango, hakaba ubwumvikane hagati y'ukekwaho icyaha n'uwahemukiwe, afunzwe afunganywe n'uruhinja kandi akurikiranwa ari hanze nta kibazo byatera. Kuba ufunze ari umwana kandi akurikiranwa ari hanze nabyo bitatera ikibazo. Kuba nta bimenyetso bihagije bigaragara kandi akurikiranwe ari hanze nta kibazo byatera, ndetse n'indi mpamvu babona ko yashingirwaho. Abari bafungiye kuri sitasiyo ya Ribu mu murenge wa Runda mu karere ka Kamonyi baturuka mu bice bitandukanye by'aka karere. Kuri uyu wa mbere hafunguwe 21, 19 ni igitsina gabo naho 2 ni igitsina gore. Badutangarije uko babyakiriye. Nitwa Sinabizi Martin, ntuye i Bunyonga mu murenge wa Karama, umudugudu wa Ryagashaza. Nari mfungiye kuba narakomerekeje umudamu wanjye. Tinye cyane kuko ubutabera bwacu twitaho buduha inyigisho, buduhugura ku mibanire kandi buduha n'imbabazi. Soni Nyase, nkaba ntuye mu karere ka Kamonyi, umurenge wa Gacurabwenge, akagari ka Gihinga, umudugudu wa Ryabitana. Nkaba nari mfungiye icyaha cyo gukomeretsa umudamu wanjye ariko ntabiteganyije. Ibintu byo kurekurwa twatangiye kumva ako kanunu ejo, mbese imitima yacu turavuga tuti Imana ikomeze ibidufashemo, turebe ukuntu natwe twagera hanze tukongera kubonana n'imiryango. Ubwo rero muri iki gitondo rwose hano nubwo twari imfungwa ariko badufataga neza, ntabwo bigize badufata nabi. Nitwa Ntegeno Olivier, anakekwaga icyaha cyo kuba naratwaye telefone ya mugenzi wanjye. Ubu ngubu ngiye gusubira mu gihugu muri sosiyete nyarwanda. Aho uri si mu gihugu? Nari ndi mu gihugu, ubu ngubu ngiye gusubira mu muryango wanjye umeze muri ingingo leta. Umeze ngendeye kuri gahunda ya leta nk'uko bisabwa amabwiriza ya leta no kwirinda coronavirus. Yesu arakiza Yesu. Ku Rwanda. Ufite imyaka ingahe? 16. Utuye he? Muri Buhoro. Buhoro ni muri murenge? Akagari ka Kigembe, murenge wa Gacurabwenge. Nararwanye ndakomeretsa. Ukomerekeje nde? Umuhungu witwa Kwizera Yemi. Ufite imyaka ingahe? 17. Barimo kuvuga iki? Inkwi zo gucana. Yari afite nyanjoro nyine yarankubise mbuze icyo nitabaza, ndi bubone uko agiye kunyica ndayimukerereje. Nkunda Imana Jean Damascene. Nari mfungiwe impamvu yo gukekwaho ubujura bw'ibi byuma by'ibiryabareza, ariko njyewe ubwo byari inshuro ebyiri mfunzwe kuri iyo kesi y'icyo cyuma. Ntuye ku Mugina, karere ka Kamonyi. Nari mfungiye kuba kibako n'ibyo bigori. Mu kuganira kwabo kandi bamwe nubwo bumvaga batumva neza impamvu barekuwe, kandi ngo babyukaga bishishikarizwa uburyo birinda icyorezo cya coronavirus cyugarije isi ndetse n'u Rwanda by'umwihariko, ari nayo ntandaro nyamukuru yatumye afatwa izi ngamba. Bicaye mu gacaca imbere ya sitasiyo ya Ribu na polisi ku murenge wa Runda muri aka karere ka Kamonyi, bashyizemo intera ya metero basobanurirwa amabwiriza. Aba bayobozi babashishikarizaga gusubira mu ngo zabo birinda ibyaha kandi bakarushaho kubahiriza aya mabwiriza. Uburyo bwo kukirinda bakatubwira ko ari ukutagendagenda cyane, kandi naho umuntu yagenda hari impamvu ikomeye ntagenda ari akagurupe kanini,
bakagenda wenda ari nk'abantu babiri ariko batandukanye niko twumvaga turi hano ari kubundi tugera hanze turarushaho kubisobanukirwa birese uko tuyigishwa iteka hano buri gitondo babitwigishaga kutegerana waba ugiye gukora ukagira urutya ku buryo udakora ku mazuru cyangwa ku muntu gusuhuzanya kandi nabwo ukagira icyo ugaragaza mu gihe cyose ubone mu cyose no kukaguru ndetse tukaba twasuhuzanya dutyo ibyo rero no mu kugenda mu metero umuntu akirinda kugenda yegeranya n'undi nabyo bizadufasha kurwanya iki cyorezo bavuga ko murekuriwe iki turi kuriwe nyine kuba ari amahirwe dutomboje ni mpamvu nyine ayo mahirwe nyine niyo ngende kubona imbere yanjye y'ubwo bujura ariko nyine ubwo bujura tugomba kubwirinda nyine ntibyonge none se nta nubwo bigeze babwire ko bari kwiye kubera icyorezo kiri hanze ehe hanze aha ngaha ngo hari indwara irimo iraca ibintu ngo korona virusi niko ndi kubyumva kwirinda ngo nta muntu wemerewe guhagarara hagati y'abantu babiri ngo mumarane umwanya niba ugomba kumuha intambwe imwe ngo akaba ahagaze ku ntambwe imwe nawe uri ku yindi kugira ngo mubashe kuvugana nta kindi ndi kubona kubera uburyo bw'imbabazi mu mwanya icyorezo kiri hanze yabura kizi se twacyumvaga ngo ni ikihe cya korona twacyumvaga korona ntabyumvaga ibyo bijyanye izihe ngamba se ingamba ni ukureba ukuntu umuntu yagira mu rugo nyine akabyirinda kandi no mu rugo naho twasenye naho naho birahari nabo batubwira andi mabwiriza kandi natwe amabwiriza twayumvaga nabo ubwabo bakaba bunze muri ry'abayobozi bababwiye dore ko uretse umuyobozi wa polisi mu karere ka Kamonyi n'izindi nzego zitandukanye nabo bavuze ko bagiye gukomeza kurumuri muri kirarubanda birinda gukora ibyaha mu masaha saa 5 n'iminota 30 zo kuri uyu wa mbere tariki ya 6 mata nibwo abatuye mu murenge wa Runda n'abandi mu komoka mu bintu gitandukanye mu karere ka Kamonyi bari bafungiye kuri station ya Ribu ya Runda bahawe ubu burenganzira bwo kwasubira mu miryango yabo babasaba kurushaho kwitwararika no kwirinda iki cyorezo cya coronavirus bagakomeza kandi kubahiriza amategeko n'amabwiriza banirinda gukora ibyaha mu masaha saa 6 n'iminota igera kuri 5 bakaba bari bamaze kubona amabwiriza kugira ngo basubire mu ngo zabo irundaho mu karere ka Kamonyi ndi Selesa na Yurusha Moko BTN TV.